Amasezerano y'amahoro y'abanyakenya yagezwe ate kamisi yego aho muri Kenya warabibonye urabyitegereza ayo masezerano yarate yate yego biteye n'agahinda k'umuntu ari muri opposition yego arimo kumva ko Kagame aniga abantu batabona ibintu kimwe nawe akanabica yego yabara ahangaha kubera yuko kingi atabona ibintu kimwe na hamisi kinja akabihindura intambara cyangwa hamisi akabihindura intambara cyangwa se kinja kumva yuko yaniga hamisi cyangwa hamisi kumva ko yaniga kingi kingi eh hamisi ngaho rero soma iyo dokima ni wihangane fata umwanya ni karekarega aho gakeya cyangwa se ndaza guhanda linki ushobora kwari kugaza kwisomera murakoze abanyakenya barimo cyangwa bitagaduramo ya demokarasi bitagaduramo ishingiye kuri amasezerano nibyo abonye ko umuhuza yari Loni hari harimo Loni umuryango w'abibumbye Benjamin Mkapa yego ndundira na Krasa Mesheri yego ndundira urimo ra ni aho bacungira hari reba biri meze kuri ya ni aya amasezerano nibyo kwica barabisi urabona ko natwe niyo twatwe mu gihe cyarusha Kagame araturoga yaratwita dufataho Arusha ya mbere baratungana ku buryo hari hari 300,000 by'impunzi mu gihugu hagati yego bara abantu benshi cyane muri Kenya 198 yego bararwanye barayicana twebwe twaricanye gusabo nyine nta watsinze undi watsi baratindagura nyine noho babasha kugira ngo bagire kuri settlement ariko ubu ntago ntugire ngo byaje byoroshye na mahanga yatabaye bora bitwararika bazi ibyo basinye bona ko basinye niyo yabunze bibona guhagarara yego tika bashyiraho parliament nshya yego bashyiraho mbese ni nka imwe by'iwacu neza yego ubona ko tiko shinga baritoye hari hari ikibazo cy'ubutaka yego cyangwa cy'ubwikanyize bw'amoko ku bagikuyu bafite ubutaka bwinshi n'ibiki yego umva ko hari ibintu bimeze nk'iby'iwacu ariko ba nyine ntago pe ntago ya demokarasi barimo yizanye kamisi icyo nkunda gusa nuko wemera ko hari intambwe badusizeho icyo cyo ndacyumva rwose yego dukopere muri Kenya ngo ko duca mu nzira isa niyo neza abanyakenya banyuzemo oya tugomba kugira umwihariko ngo guca mu nzira bimwe bigasa ibindi ntibijambo Kagame yigeze kuvuga yavuze ngo iki nje kurireba ndavuga nari kuri ijambo satellite za Rwanda yavuze ati abatekereza cyane tukarikoresha mu bundi buryo cyangwa se mu buryo bwubaka dushobora kugira aho tugera yego sinzi ibintu bari bavuze ku bazungu cyangwa se ku bihugu byateye imbere arangije aravuga ati twe ntabwo tukira bwo kugenda buke twe wapi ati turabukuguruka tugasanga bari abantu hariyo tukihuta mu myumvire no mu mikorere no mu mibanire myiza n'iterambere arimo kumva ko Kagame aniga abantu rigomba kuba irya bose apana kuri bamwe ahangaha kubera yuko kingi atabona ibintu kimwe na hamisi kingi akabihindura intambara cyangwa hamisi akabihindura intambara cyangwa se kingi akumva yuko yaniga hamisi cyangwa hamisi akumva ko yaniga kingi yego nawe yego fura rero igihugu cy'u Rwanda yego birapfira muri Kenya hari abagikuyu yego bemera ubwo bwoko abajyaruwo abamasayi abakamba n'abandi benshi cyane yego kugira ngo ubwoko bumwe bwiharire ibyiza by'igihugu cyose ntujya kuvuga ngo kwerekeza ubwoko bumwe ari bwo bwihariye bakubaze ngo watwereka umututsi wari we watwereka umutu wari we ibyo ni ubuheza nguni icyo kintu rero mu Rwanda hakumva kuba umutwa umututsi ariko bagahuza n'abahutsi yego bagahuza babakomokaho kuduherekeza kugera kuri iriya nzira abanyakenya bagezeho ntawe watushobora kubona wabigejeje ni Habyarimana arusha Kagame aramwica ariko sinzi ukuntu bizagenda gusa tuzongera turwane pe foro arusha kabiri yarafeyirinze ubu ni ukurahira tugashyiraho leta y'ubumwe ndakindura mukuru turakindura hagati yacu ni ibibazo
kwa Kinji ni umwihariko we ni n'uburenganzira bwe. Yego. Kuko kwaza n'ibitekerezo byinshi bitandukanye by'uko yumva bitandukanye n'ibyo Hamisi nako abaturage cyangwa Hamisi bashobora kumutega rugondi hene bari kumubaza kugira ngo barebe yuko ibitekerezo bya Hamisi ibyo byajya hejuru. Hari umuntu tuba turimo kurwanisha ibitekerezo. Yego. Sigitare rwo guhangana no gutsindagurana no gutemana. Wapi? Ibyo ntaho bihurira. Ukarishya nyamubwenge ukarishya. Tubyiga FPL Inkotanyi mukeba wacu. Umva yuko ibyanjye bigomba kuganza ibyakinje ariko mu bitekerezo. Yego. Ubukwanuro muri Kenya bimeze. Yego. Nairobi hose. Sidarari ni ruto. Naho kubgwe yuko yatojwe n'uyu musaza nawe ajya byivugira. Hari n'igihe bigeze guhurira ku kiriyo hantu ndimo mbareba. Yego. Bafata ijambo kandi barahanganye hano ku buryo abantu baranapfuye muri iyi minsi mu myigaragambyo abapolisi babarasa. Ye. Bafata ijambo umusaza afata ijambo ati ndakuzi. Nagusobanukiwe kumva ni umunyeshuri we yabwiraga. Yego. Nimuhagurutse ati ndabizi kunzi ndanabyemera ibyo uri mu kuvuga atari ko burya nanjye uzanyura ndahazi nanjye mfite uko nzabigira. Ibyo bibereyemo. Yego. Bisa nk'umukino. Twebwe nagusimbuza n'umwe ni ibintu by'umukino. Wa politiki mwiza. Numva yuko niba waranyobotse ugomba kunga inyuma niwe beshye ukavuga gatandukanye n'akanjye ubwo ingumi n'amakofe ngo nibyo bitangira hagati yacu. Ngo baye umwanzi w'igihugu. Numva yuko ibyo uri mu kuvuga na bitari ngombwa urumva ko nakungwa. Ni ubwenge buke cyane. Ngo ubu wabaye umwanzi w'igihugu. Bageze kuri iyo nivo. Ah ndi perezida avuga. Uyu musaza agahaguruka akamuvuguruza kandi umusaza akajya kwiryamira. Ndiyo. Perezida cyangwa umusirikare ujya kurara inyuma y'urugo rwe. Yego. Bashyigikiye uyu musaza baza mu myigaragambyo polisi ifite interivona ikaza kurwanya guhagarika no kugira gute habapfuyemo bagapfuma ariko njye mpamya ko burya barya abantu bagize imbaraga bakarusha polisi imbaraga. Hari aho bajyaga babarusha imbaraga mu myigaragambyo polisi ikamanika amaboko ikigirukira. Eh? Nawe? Eh. Yego ijambo ni iryanyu. Rwanda ruzaba ruzatekana ruzademarara. Yego. Bizavaho n'abazazaro bavuza tarabumba ko bashobora kuzihorera aho ya oya nta kwihura ntanzika ntanzigo kujyeho cyangwa ndabaho akantu ko kufavoriza umuntu y'ubwo komwe ari bwo buyoboye ntabwo dugira mu Rwanda naraje muhumure bizabahuza agomba kuba uburinganire muri bose nta busumbane muri byose mpamvu ubona hari ibibazo bikomeye cyane n'icyo kintu tugomba kurwanya tukamenya ngo ndi umuhutu n'umututsi muri muzuzanye kuzuzanya ko mu Burundi yemeza ubu ngubu niyo ntego kuzuzanya niyo ntego mu Rwanda mu banyarwanda bose nko za Amerika yemeza turwanye akarengane k'ibihekane yego cyarafaga rero ntaho nuko nta muntu ugomba gushwana na mugenzi we ngo barapfugo ku buzindi bwo gutwa turimo ko twatura na muko arenze ijana yego nakonga arenze 400 kandi barabafu ku rurimi rumwe rwonyine nawe baso ni baso ntabwo n'abanyakenya babyutse ngo bisangari no yego agize conflict zose kwa nyine wacu kuko bo bari mu gihugu hagati na muri amoko yose nta rumwe ukoresha igisirikare gusa kwa mu polisi yajyagamo abasirikare bakajyamo bakajyamo intelligence n'abaturage kara kavuyo kata kabiri wacu yego so ntabwo rero bari ari akora ko byiza abantu barabikoreye natwe tuzabihagatuma mu metodi bikorere yego ikajya gushaka ukundi kundi zo kubihusha nabyo bikaza guhoshwa n'abanyepolitiki kandi bikemera yego urumva muvandi aho Nairobi twebwe twananiwe kumva ko politiki ari umukino ahubwo tukaba mu Rwanda intambara tukabihindura kumarana tukumva yuko mu Rwanda inzika n'inzigo ngo ni inzika n'inzigo gukinduranya bicaye kuhigana ubugome aho kugira ngo wenda nanjye mpabwe umwanya nsobanura ahubwo matuko ugahigwa ugateshwa agaciro bigomba kuvaho kuko ariko ngo ubu tutagomba kuganira ahubwo tugomba gushyamirana no gufatana mu mihogo siko ntabwo ari byo ntabwo ari byo cyo kinge bo nibintu hari ubyo amisi abibona kandi byose bishobora kubaka igihugu yego kinge niba ari president nayo amisi uburenganzira bwo komeza yamamaze yuko ibyo twabwiye byo ubutu n'ubututsi atari byo yego hari igihe bintu byazagira igihe ugasanga iyo vanjiri ya
minsi cyangwa se kuguva kwa minsi kuganjije bya bindi babantu bakavuga batari kugira minsi yavugiye ibi kuki hatajya ubushakashatsi bukajya kudushakira niba twarabeshye yego basanga bacika babaho bavuga urukiga kandi batavuga ikinyarwanda bakibaza impamvu ibyo bintu byakozwe basanga abashiba ariho batarigeze bavuga batavuga ikinyarwanda batavuga n'igikiga bakibaza impamvu ibyo bintu byabaye bafashanga nsanga bari abantu kumumbu bariho bakibaza impamvu ngo ururimi rugomba kuzima kumva mu hari igihe wewe wigeze kuvuga utari ko uriya mustecuru uhuye na Kagame muri Ruhengeri yabwira ibigambo Kagame ibigambo biteye ubwoba nagenda bikamucyanga agasobanuza agasigara siganuza ari umuntu umwe bavuga ururimi rumwe n'umuco ni umwe igihugu ni kimwe asanga ntibiwuva ati mbere uko ndi umunyarwanda ndi umuntu kubanza kuba umuntu umuntu nyamuntu nyawe n'ubumuntu nyabwo ubumwe muri demokarasi nziza kandi yihuse nituwaduhuje n'abandi bazifuza kutwiyunga gutyo gutyo umuhuza naraboneka dukora umuti rugira ibiyaga bigari gateka urwanda urwanda turugire neza n'akarere kose twageraho yego murakoze cyane namwe yego namwe komerezaho tujya kumusozo umwanzuro kuko akaye umwanzuro rite za ruda ziregeranya makuru yose kamisi komeza muri ruda ngiyo demokarasi nyayo kuko nabwo bijyari byagira mu banyarwanda bose yego byageze mu banyarwanda bose nzagarari amvuga ibyanjye kinjuza mbaza wenyine ntubizi urugero niba ndi kuri radio ubwisanzure turi babiri yego tuzareba ninde bari mu kubaza byinshi n'ushobora gusobanura ibibazo byinshi yego uzavuga ibidavya abanyarwanda batumva niwe uzabazwa byinshi batanakeneye za ruda ku isi yose kubaka demokarasi ubwacu nyayo kugira ngo demokarasi nya demokarasi tukazemera yuko nziza kandi yihuse kujya ku buyobozi igihugu yihuta ni iterambere rya bose satellite za ruda kubyitoreza ku mbuga zitandukanye yego za politiki
politike nyayo nziza murakoze cyane niyo mpamvu mba nabakonektenze mwese ku mirongo yo kuri satellite za Ruda mutanga ibitekerezo byanyu uko mubyumva uko mubibona murakoze cyane mwese kuba mwitabiriye ubutumire bwo kuri satellite za Ruda umwari muri Amerika undi South Africa undi ari Kenya i Nairobi ahagani Mombasa murakoze cyane rwose uyu wanyuma yakuyemo we wategereze soza kino kiganiro burundu burundu none gisoze neza neza bose tumaze kubumva urongera iki none usoza by'amashaka yo muri Kenya yego ukuntu bakora yego banakorana abatari ko byakagenze niko tugomba kubyubaka birenzeho nanone birenze ibyo uziko bibaye nkuko mu Rwanda byabaye bya nakibazo nyine ahubwo yego ahubwo yo mu president atsinze ni bari umuntu wo mu bwoko buno yego atonesha ubwo bwoko bwiwe cyangwa se na buto ubundi arabutoteza akurira bose ubibona mu Rwanda ko mu Rwanda yego abatutsi yego bamwe si tuvuze abavuzi bavuye Bugande yego bose bose ariko ababaye mu nkambi imwe na Kagame yabaye mu yego nibo babona bagiye bari ku ntebe yego umwana wabo wese w'ikigorji no wundi utazi no kugira bamugira directeur eh aho ngaho muri Kenya bimeze gute kuko hari byo wavuze yego birumvikana usanga ko nta kibazo ubona bimwe okay munakumva kabisa okay nta kibazo ariko ndashaka ubwo bwoko bumwe bwabwatu ku president bato ahindura buri service zose zo mu gihugu zikaba z'ubwoko bwiwe oya kirazira noneho n'abasirikari bamurinda ngo bababe cyangwa abapolisi Oya. Akaba yahindura umugaba w'ingabo. Oya. Ashira umugaba w'ingabo mu muri. Kuko hari byo twebwe turi ari gatoje tusangaho turi nko mu ishamba. Mu Rwanda ni kinyeshamba ko. Ashiramo ko ugomba kurinda umukuru w'igihugu. Ni nyunguze. Yaravuye Buganda akaba na gatsiko. Kandi yabaye mu nkambi ya mwana. Ako gatsiko kagomba kurekera ibintu bagakorera igihugu naho ngaho niko biba bimeze oya siko bimeze hari yabareba umukuru w'igihugu w'abanyiye Kenya tusaidi nka Tanzania na Amerika yego tugomba gutahiriza ku mugozi umwe wa demokarasi nziza kandi yihuse muri Kenya bamaze gutera intambwe iganisha nko muri za Amerika na za Buraya na za z'ibihugu bimwe na bimwe ku isi ariko mu Rwanda bacari inyuma cyane niyo mpamvu turi kwigisha demokarasi nziza kandi yihuse y'abaruda umuhuza narabonetse rugira u Rwanda naje kugira ngo ndugire neza n'abanyarwanda gire neza n'abanya East Africans n'abanyafrika n'ikiremwa muntu ku isi yose mbahuze isi yamaze kuba umudugudu murakoze cyane ku isi yose